karabaye noneho ni yorahuye na soso. Soso wina ni yore noneho barihuriye. Guys, noneho filime ya Kibanga igiye kuba ikindi kindi. Ni yori na soso barihuriye kandi turabizi ko ni yori na soso bataziranye, ariko turabizi ko soso azi kiramani kurenza ukuntu azi abandi bose. Ese guys, noneho soso kahuye na niyori yaba agiye kugira ngo ni kiramani wahindutse? Ese niyori muri kubona none atagiye kubagiza amahirwe menshi? Niyori imana igiye kumusekera? Niyori amahirwe agiye kumusekera? Niyori agiye kugira ibyishimo? Guys, ese wowe uri kubona niyori atagize amahirwe? Guys, niba ngombwa mbigeza no kuri Venke Empire nkwaha ikaze, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe niba uri umukunzi w'ibanga, ndetse unatanga ibitekerezo byawe kugira ngo ube wambwira ukuntu uba wumva kuri filime ya Kibanga. Niyori bwa nyuma na nyuma yarabuze umuntu wo kuba yavugisha, bwa nyuma na nyuma ahuye na soso. Niyori bwa nyuma na nyuma noneho agize imana ahuye na soso. Ese guys, urabona niyori noneho atagiye gutombora? Niyori amahirwe aramuziye? Niyori ibibazo byawe bimwugarije kino gihe bigiye gushira? Guys, niba uri umunyamuryango wa filime ya Kibanga, ndagusaba kugira ngo ube wakurikirana kino kiganiro mpaka kirangiye. Icyo ngusaba ni ukugira ngo ube waba umunyamuryango w'ibikorwa byanyuma ni kukubagezaho umunsi ku munsi. Niyori aratomboye ahuye na soso atari yabyizeye. Niyori ahuye na soso karabaye. Niyori ibyari bimuriho byose bigiye gushira. Niyori na soso barihuriye. Guys, ese wowe uri kubona niyori atari yo mahirwe ya nyuma asigaranye mu buzima bwe kuba ahuye na soso? Guys, niba ari bwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, murabizi ko ibikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi, rimwe mba ndi gukorera. Guys, filime ya Kibanga murabizi ko noneho yafashe indi ntera. Kiramani ndetse na soso ibintu, Kiramani ndetse na Queen ibintu byabo byafashe indi ntera. Kiramani yakomeje kwizinga magambo amwe, none ibintu byamubanye ibindi bindi. Kiramani yakomeje kuba yagira ngo areke ngaguma amenyanye na Queen, none Queen byagezaho none bimubana ibindi bindi. Kiramani twari tuzi nk'aho ari we utereta ujya gutereta bitari bya nyabyo. Kiramani twari tuzi nk'umushuti wa Queen, none Kiramani twasanze none ari we James. Ese guys, muri kubona no Kiramani ibi bintu byo yajemo biramugwa amahoro? Kiramani twari tuzi nk'umuntu w'inshuti ya Queen, none tuje gusanga ari we mukunzi wa Queen. Ese guys, Kiramani uri kubona ko bino bintu nakomeza kubizamo neza azatsindira Queen bigakunda? Guys, niba uri umukunzi w'ibanga rero murabizi ko ibikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi, rimwe mba ndi gukorera. Murabizi ko ubungubu tuvugana Kiramani nta mwanzuro ufatika yafata kugira ngo arebe uburyo yatsindira Queen bya nyabyo. Ese Kiramani arerura abwire Queen kari we James? Ese Kiramani biramushobokera kugira ngo yerure avugishe ukuri kose ko ari we James? Guys, Kiramani urabona hari uburyo yabivugamo akerura neza ko ari we James? Guys, biragoye. Icyo ngusaba wowe ni ukugira ngo watange ibitekerezo byawe umbwire ukuntu wiyumva kuri filime ya Kibanga. Kandi murabizi ko byose mba ndi gukora umunsi ku munsi, rimwe mba ndi gukorera. Ese guys, wowe uri Queen, Kiramani akaza kukubwira ngo niwe mukunzi wawe mumaranye igihe muziranye ndetse ibintu byose ufite niwe ubiguha, ese guys wamukorera iki? Ese wahita umukatira cyangwa se mwakomezanya? Ese guys, ari wowe wisanze muri situasiyo wemera ukakomeza gukundana nawe, cyangwa se wahita ucizawe nzira nawe agacize?
guys, icyo musaba wowe no kugira ngo watange ibitekerezo byawe wambwire ukuntu wumva kuri filime acibanga. Kandi murabizi ko ko byose mbandi gukora umunsi ku munsi mwe mbandi gukorera. Kandi murabizi ko mwe mudahari. Narwe nirwakora. Ese guys, utekereza iki kuri filime acibanga? Ese filime acibanga uyitekereza iki? Ese filime acibanga ubona hanerekagana ari ahantu heza? Ese filime acibanga ubona ukwimeza ariko yakagombye kubimeze? Guys, niba uri umunyamuryango, icyo ngusaba ni ukugira ngo wewe watanga ibitekerezo byawe kuri filime acibanga. Cyangwa se niba uri umunyamuryango filime acibanga ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Vinke Empire kugira ngo ujye waba umunyamuryango wuzuye. Guys, ese wowe kubona kiramani za mwakiye kiramani uri kubona hari andi mahirwe afite yo kuba yabwiza kwino kuri kutareka bitari kino gihe? Ese urabona kiramani hari irindi hirwe na rimwe afite yo kuba yajya imbere ya kwini akaba yamubwiza ukuri kubiri inyuma y'ibi bintu byose ajya akora? Guys, niba uri umunyamuryango wowe ndagusaba kugira ngo wagira kiramani inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabwiza kwini ukuri kose kubiri inyuma. Guys, kiramani ubu ngubu tuvugana ntahagazi umwanzuro yafata kugira ngo abone kwini yacururutse. Kiramani ntahagazi umwanzuro yafata kino gihe ngo abone kwini ari ahantu hamwe. Guys, rero niba uri umunyamuryango, icyo ngusaba ni ukugira ngo ube wakora subscribe no kuri Vinke Empire, ubundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mbandi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, Nyambo nawe yariye karungu. Nyambo nawe ashakisha uburyo ubwo aribwo bwose yabonamo ntiyori. Nyambo ashakisha kugira ngo abone niba yabona urukundo rwe. Ariko turabizi ko ubu ngubu tuvugana ubiri inyuma ashaka kubyitambika byanga byakunda. Ive ashaka kwitambika urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo. Ive ntabwo yemera ko Nyambo yamuvira iruhande. Ive ari gushakisha uburyo ubwo aribwo bwose bwatuma Nyambo bagumana. Ive ari gushakisha uburyo ubwo aribwo bwose bwatuma Nyambo amuguma iruhande. Guys, ese wowe uri kubona Ive aremerera Nyambo kugira ngo abe yajya gushakisha Niyori mu mujyi? Ese guys, urabona Nyambo we Ive aratuma atajya gushakisha Niyori mu mujyi? Guys, turabizi ko Ive buri kimwe cyose yagikora kugira ngo Nyambo atabona uburyo yasohoka mu cyaro ngo abe yajya gushakira Niyori muri Kigali. Turabizi ko Nyambo nubwo yamaramaje, turabizi ko Ive we ibikorwa byose byo arikora umunsi ku munsi bari kugira ngo ntabone Niyori. Nyambo amubona. Turabizi ko Ive ibyo yashatse bizagerwaho. Ese guys, urabona Ive nakomeza guhishira Niyori, urabona Nyambo azageraho akamubura cyangwa se azamubona? Guys, niba uri umunyamuryango wowe wa filime acibanga, icyo ngusaba ni ukugira ngo ukurikirane ibikorwa byose mbandi kubagezaho umunsi ku munsi. Niba uri umunyamuryango, kandi murabizi ko ibikorwa byose mbandi gukora umunsi ku munsi ari mwe mbandi gukorera. Kandi murabizi ko kugira mbe ndi hano ni mwe mutuma mbandi hano. Guys, ese utekereza ko Nyambo nagera mu mujyi azabona Niyori? Ese utekereza ko Nyambo nagera mu mujyi akabura Niyori azakora iki? Ese Nyambo nabura Niyori azemera gukundana na Ive? Ese guys, ubona Nyambo abuze Niyori agakundana na Ive, ubona Nyambo atazabyicuza? Ese guys, ubona Nyambo Ive namutera injuga zigafata, ubona Nyambo ibi bintu byo agiye gukora nabura Niyori urabona atazabyicuza ubuzima bwe bwose? Guys, icyo ngusaba wowe ni uko watanga ibitekerezo byawe ubundi ukambwira ukuntu wumva muri filime yacu ibanga. Ese guys, kwigarukiye kuri Gahima ndetse na Jojo ndetse na Dete wabo,
ko tubona ibibazo byabagwiriye barakora iki ese guys ubu ngubwo ko tuzi neza ko gahima buri kintu cyose cyahuza Juju ndetse na Dete kiri kumutera ubwoba ese guys urabona gahima atari urifatisha ese urabona gahima ubwoba bwe urukuza buri kanya urabona ubwoba bwe butaratuma noneho Jojo atangira kumukeka ibindi bindi kandi bari gupanga ibindi ese guys Jojo ndetse na Dete nize business bari gupanga muri kino gihe guys turabizi ko ngo tuvugana Jojo ndetse na Dete bafitanye agakungu muri kino gihe kandi turabizi ko Dete ari mukebe wa Jojo kandi Jojo turabizi ko ibyo bintu atarabimenya umuntu ubizi wenyine turabizi ko ari Mutesi ese Mutesi yaba yarabibwiye Jojo ese Mutesi yaba yarabibwiye Jojo Jojo agatangira aperereza aho kugira ngo yisaze Jojo turabizi ko iyo bamubwiye ikintu turabizi ko atemera kuba yicira ahantu hamwe Jojo turabizi ko yaramenyeje ko gahima yamuciye inyuma kuri Dete turabizi ko Jojo atabara ahantu hamwe turabizi ko ubungubu Jojo aba yarafashe umwanzuro kera ese guys utekereza ko ubungubu tuvugana Jojo namara kumenya amakuru yuzuye neza ko gahima we na Dete bagaciyeho namara kumenya neza ko gahima na Dete baryamanye uratekereza ko gahima azakorerwa iki ese guys ujye utekereza umunsi Jojo yamenyesha amakuru afatika afite amakuru afatika neza ko Dete yamuciye inyuma kuri gahima ese guys ujye utekereza ikintu Dete yakorerwa ese ujye utekereza Jojo noneho ubusazi bwe butazamukira rimwe ese ujye utekereza ikintu yakorera noneho gahima cyangwa se ikintu yakorera Dete guys niba uri umunyamuryango murabizi ko filimi yacu ibanga ihari kandi murabizi ko byose tuba turukora umunsi ku munsi arimwe tuba turukorera icyo mbasaba ni uko mwatera inkunga yanyu mukora subscribe kugira ngo mujye mubona ibikorwa byose mutarinze mwaruka icya mbere mba mbasaba ni ukugira ngo mube mwakora subscribe ikindi cya kabiri ni ukugira ngo mube mwatanga ibitekerezo byawe ubundi mukambwira ukuntu muba mwiyumva kuri filimi yacu ibanga guys rero turabizi ko Niyori ni amahirwe afite yo kuba yagaruka mu cyaro turabizi ko Niyori na nimero zo kugira ngo abe yahamagara mu cyaro turabizi ko yamaze kuba yazibagirwa Niyori turabizi ko amahirwe yo kuba yasubira iwabo mu cyaro ni makeya kurenza yo kuba yahama muri Kigali ese guys ujye utekereza mu gihe Niyori yasubiye mu cyaro ikintu cyaba kuri Eve ese ujye utekereza Niyori mu gihe noneho yahuye na mama Kiramani ikintu cyamubaho ese ujye utekereza mu gihe noneho Niyori yahuye na papa Kiramani icyahaba guys wowe icyo musaba ni ukugira ngo uwe wakora subscribe no Kevin Empire icyo musaba no kugira ngo wa munyamuryango wa filimi yacu ibanga ubu ngubu tuvugana Soso yamaze kuba yahurana Niyori ese urabona Niyori niwe afite amahirwe yo kuba yagumana na Soso akamugeza ahantu Niyori yabaho neza ese guys Soso kahuye na Niyori aramufasha iki ese Soso kuri ino nshuro agiye kuba yakora iki noneho guys turabizi ko Soso atari umuntu mubi turabizi ko Soso atari umuntu mubi kuryo yagirira nabi Niyori kuryo yanga no kumufasha turabizi ko ubungubu tuvugana Niyori aguye mu maboko meza Niyori ubungubu tuvugana ahantu hageze na ahantu heza guys turabizi ko filimi yacu ibanga muyikunda kandi narukwe murabizi ukuntu tubakunda murabizi ko ibikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi arimwe tuba turimo gukorera murabizi ko mwe mudahari narwe ntitwakora ese guys uratekereza
filime ya Chibanga noneho itari gufata indi ntera. Guys, turabizi ko ubu ngubu tuvugana ntago tuza amakuru ya Egide ndetse na Anita ibyabaho bizagarukira, ntago tuzi nibo bazasubirana cyangwa se umwe azakomeza izenzira n'undi nawe agakomeza izenzira, ntago tuzi byabo ahantu bizarangirira. Rufendeke we ntago tuzi imishinga ye aho yapfiriye. Rufendeke imishinga yo kuba yakwerera Papa Kiramani umwana wa Anita ntago tuzi imishinga ze zapfiriye. Guys, ese ubona Papa Kiramani ni bamara kumushingira umwana wa Anita, urarona Papa Kiramani atazahita none ajya mu byago birenze. Papa Kiramani ubu ngubu tuvugana ibyago bitangiye kuba byamubana byinshi, bigira ukuntu Tereza yamaze kuba yamutesha umutwe. None hari niyori wageze mu mujyi uri kuvuga ahantu hose, noneho hagiye guhita hajyaho n'umwana wa Anita bagiye kumushingira ndetse atari n'umwana we. Ese guys, urabona Papa Kiramani kuri ino nshuro ikintu arakora kugira ngo abone amahoro ari ikihe? Ese umwana wa Anita ni bamara kumushyiraho, urabona Papa Kiramani arakora iki? Ese Mama Kiramani we namara kumva neza ko bamaze kuba bamushinja inda ya Anita, urabona Mama Kiramani warakora iki? Ese Kiramani we yakora iki? Kiramani turabizi ko azi neza ko Anita adatwite. Kiramani turabizi ko azi neza ko Anita akundana na Egide, kandi tukaba tuzi neza ko azi neza ko hari undi mubano yari afitanye na Rufendeke. Ese guys, Kiramani urukubona nibamara gushinja papa we ko umwana wa Anita twite ari umwana wa papa we, urabona Kiramani azabyakira gutyo? Ese urabona Kiramani azabyihanganira gutyo? Guys, nibura umukunzi ibanga ndagusaba kugira ngo ube wakurikirana ibikorwa byose mpande kubagezaho umunsi ku munsi, kugira ngo ube wa umunyamuryango wa filimi yacu ibanga. Kandi urabizi neza ko ibikorwa byose mpande gukora umunsi ku munsi ari mwe mutumye turi kubikora. Icyo nkusaba ni ukugira ngo nuve hano kuri Venki Empire udakoze subscribe kugira ngo ube wa umunyamuryango wuzuye wa filimi yacu ibanga. Ese guys, filimi yacu ibanga uri kubona iri kugana he? Ese Tereza namara kumenya amakuru ko niyo uri kugira ngo abure ari Ive wabigizemo uruhare, ese utekereza ko Ive yakorerwa iki? Ese utekereza ko Tereza namenya amakuru neza ko niyo uri kugira ngo abure ari Ive wamushimuse? Ese Ive uratekereza uzarengera he? Tereza turabizi ko ku mwana we nta mikino afite. Tereza turabizi ko ku mwana we nta mikino yazana muri kano gakino. Tereza turabizi ko kuri Niyori buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abone Niyori abayeho yishimye. Turabizi ko Tereza yakora buri kimwe cyose kugira ngo abone Niyori abayeho neza ndetse abayeho yishimiye ukuntu abayeho. Ese guys, uratekereza kuri ino nshuro Tereza arakora iki? Ese uratekereza noneho Niyori kuri ino nshuro noneho we arakora iki? Noneho wose uratekereza Soso uhuye na Niyori watazi akaba abonye ari Kiramani, uratekereza Soso we arakora iki? Ese Egide we ndetse na Anita uratekereza noneho bo barakora iki? Ese guys, Queen we na Kiramani uratekereza imyanzuro barafata ari iyihe? Ese Kiramani arero urabwire kwino kuri kose kari we James cyangwa se Kiramani arakomeza ahisha amabanga ye? Guys, wowe icyo musaba ni ukugira ngo ntuve hano kuri Venki Empire udakoze subscribe kugira ngo tube twajyana mu bindi bikorwa byose tuba turakogezaho umunsi ku munsi. Icya kabiri ngusaba ni ukugira ngo ntuve hano kuri Venki Empire udatanze ibitekerezo byawe niba uri umunyamuryango wa filimi yacu ibanga. Guys, ese urabona filimi yacu ibanga itari gufata indi ntera? Icyo ngusaba wowe ni ugukurikirana ibikorwa byose mpande kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi icyo ngusaba
no kuba umunyamuryango kandi ndagushimira kubaho ukurikirana ibikorwa byose mwari kwagezeho umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire.